Nakubwiye ngo niba nta kintu wari waburira muri ino gare ya Nyabugogo, ifate mu gatuza wikomange cyane, kuko umutima ufite n'ubwenge bishobora kuba byatuma uyobora Uburusiya. Utinya ahantu uzagura fanta yo kunywa ugasanga ni Super Dip. Iyi Super Dip bu Super Dip nugera Nyabugogo, yaba amashereka wonse, ubwana n'ubutesi, ubwenge bwose wari ufite, indwara n'ubugugu, amarira yose usanganywe ushobora kuzisanga birangiriye ahangaha gogosi. Reka mfate akanya kangana urwara nongere nguhe ikaze kuri ino Nyabugogo yacu. Ahangaha nyine waba wabeza muri Nyarugenge, yahindi igendwa n'abayizi. Kugura inkweto ugasanga zidasa, kugura amaronji cyangwa imbuto ugasanga zaraboze, kujya gutega ukabura imodoka baguhaye, kugura ishuka ugasanga ni igice. Ibi byose niba bitarakubaho, ushatse wakwiyandikisha ukigira mu gisirikare, kuko n'ubundi amaraso yawe ashobora kuba akomoka ku gisekuru cya ba Musinga. Ariko se nanone dusubiye inyuma, iyi Nyabugogo we ni iki cyakubayeho utazayibagirirwamo? Njyewe ntago nakwirirwa mbibabwira kuko mwaseka mukumirwa. Nzabibabwira muri videwo y'ejo. Ariko we byanga bikunda, muri iyi Nyabugogo niba warayigenzemo, hari akantu kamwe yagusigiye utazigera wibagirwa. Ako kantu rero ni akahe? Kandika ahangaha muri comment. Njyewe rero na Red Blue, Imana ikomeze ibampera amahoro n'amafaranga, tuzahure ku munsi w'ejo. Ndabakunda cyane. Ni ukuri rimwe umuntu ashobora kuzanyura hano Nyabugogo mukumva ubwenge n'ibitekerezo babijyanye. Ahangaha Nyabugogo ntabwo ari aho kugenda no gucibwa n'abasivile papa. Uzatinye ahantu hubatse amazu angana kuriya, ariko na n'ubu nyir'ubutaka, umuntu watanze ibibanza byo kubakamo, akaba ataramenyekana. Ahangaha Nyabugogo hihishe imbaraga nyinshi zidasanzwe z'umwijima, zituma bamwe kuhagera ubwenge bupimwa mu karobo, abajene bakatunyuramo impago n'imifuka y'ibikapu, amatelefone tukabarundira ku bwenge nk'ubwa koroyira, ukagira ngo ahari twahanzweho nka bujeni uherutse kuhaburira ingutiya. Ni ukuri ndabikubwiye, niba uzi ko utaraburara inshuro 3, utarakubitwa inkoni 400, utarasohorwa muri gato cyangwa ngo utere inda ubyumveho, utarakora ikiyede ngo bakwambure, tuzi uracyafite amashereka mu maso papa. Uretse kuza hano Nyabugogo, ubanza uhumuke, ukamuka amazi ari mu mutima abanza ashiremo, kuko bitabaye ibyo urababara papa. Ahangaha bahita Nyarugenge, ahangaha hagomba kugenda uhazi papa. Ongera unyandikire muri comment ati "Nyabugogo papa". Amafaranga yanjye barayajyanye, amafaranga yanjye. Uyu nguyu nawe Nyabugogo baramwemeje papa. Ahangaha umujene aramufasha, aramucanganyukisha ubwenge, ibitekerezo aratatamura, arashwangaraza, aramanika, aracugusa ku bwenge nk'ubwa koroyira. Muzehe wa kaza amarira, ubu tuvugana ageze ku birenge. Ahangaha igisubizo ni barayajyanye. Ahangaha Nyabugogo ntibareba ngo urashaje, uko waba uri kose barakwemeza papa. Ahangaha muzehe wanjye ku gikapu cye cyandambiwe Kigali, inkoni mu ntoki, ipantaro y'itisi mu gapira ka kabashengure, amasogisi y'umukara mu nkweto ze z'ingozi 800 ze, imwe iburaho desi. Umujene hano Nyabugogo ayakenyereyeho atuje, ameze neza, anahumura. Amafaranga ye y'icyuzi yari yarakobokeye barayajyanye. Nyandikira muri comment ngo "Barayajyanye papa". Ubundi narababwiye ngo guca muri iyi Nyabugogo bigomba amashuri arimo n'aya gisirikare, kuko bitabaye ibyo uraza kuba hoya. Ahubwo wowe niba waraguze ikintu Nyabugogo ugasanga ni original, tubwire tukugendere kure, kuko byanga bikunda umutima n'ubwenge ufite, usibye kuba byatuma uyobora Uburusiya, ushobora kuba wanakwimura umudugudu ukawujyana mu wundi. Wabyanga wabyemera, ino Nyabugogo irarenze papa. Byonyine niba warahageze ari ubwa mbere, ukabasha kwitegera imodoka ntawe ukwibye, depoza wigire mu gisirikare, kuko nukuri umutima wawe ukomeye nka beto z'Abashinwa. Abenshi tukihagera bwa mbere, icyitwa ibikapu na telefone, inkweto twari twambaye amaguru hejuru, amahoro y'umutima, byose byarangiriye aha neza imbere y'utu tuzu dutegerwamo imodoka zijya mu ntara. Ni ukuri, usibye n'ibya content, niba uteganya kuza hano Nyabugogo ari ubwa mbere, ukaba nta muntu uguherekeje muziranye, kandi uzi neza kuri inzobe mu maso, ugisa n'umukobwa mu mutima, wari hamwe ni ukuri, ahangaha uraza kubabara papa. Vugira muri comment inti "Nyabugogo papa". Ahangaha kirazira kuhaza ugifite amashereka mu maso.